Umuhanzi Israel Mbonyi, benshi ntabwo bumvaga ko yakitabira iyi nama y'umushyikirano, ariko yabikoze kugira ngo abantu bamenye neza ko nawe ari umwe mu bantu bakwiye cyangwa se basabwa kwitabira gahunda ya leta. Ibi ngibi Mutesi Jolly yabigarutseho, aravuga ngo nk'urubyiruko twagakwiye kuba twitabira gahunda za leta, tugashaka amakuru menshi cyane kuri leta, ndetse n'ubufasha baduha tukabukoresha neza. Uwitwa Israel Mbonyi ni umwe mu bahanzi bakoze amahiti menshi cyangwa se indirimbo zikaboostinga zikamenyekana, aho yakoze n'indirimbo Ni Nasiri irebwa n'abantu benshi bagiye batandukanye, benshi abo mu Rwanda, Kenya no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye baramumenya. Ni umusitari ku buryo navuga ko kujya ahantu hari abantu benshi byagakwiye cyangwa se byakabaye ari ibintu bimugora. Nako nta n'uruvuga ngo byakaba ari ibintu bimugora, kuko biramugora cyane, ariko we yitanze aha.